Yabinyeretse mu nzozi njyamye nijoro. Koko abapfu ntimutane n'ibitotsi, yego nuko komeza imiti ukomute ku mutwe kwawe ntumve. Yesi rero ndumva ndi mu mavuta, ndumva nanjye gufatwa n'umwuka wera. Fukama musenge n'abazimu nibaca mu izina rya Yesu. Ndumva mwaje muje. Uwiteka Imana yacu ikomeye cyane, waremye iby'isi byose bikayigisha kuri iyi si. Uyu musaza mukwe mu biyobyabwenge, wari umugabane yasetswe n'uburaya. Yesu we, yaramutashye. Wigirika yuko isi wari kuzimu mu izina rya Yesu. Niba babirekeye ugatumira amazu y'abandi mu izina rya Yesu. Yo, ntabwo utagera mu biganza. Umfara akasi ke shompara mbaraka. Umukafuruni arafuru wizina rya Yesu, nakira mu izina rya Yesu. Ubwo businzi muvuga nta muntu wagize ibyobyabwenge byaramusarike. Iyi ni Bibiliya yera, ni izina rya Yesu. Wasiba umwe wasubira iwabo kwa Satani. Iyo yanditswe n'abana b'abantu barabeshya n'abashaka. Ni izina rya Yesu. Mu gicuma ugiye kukanywa we. Uyu mugabo yasetswe n'ibiyobyabwenge, nirukanye abazimu bamubamo, bamutera gusambana, bamutera uburaya. Ninde udasambana ahubwo? Ni muntu parangwi. Ariwe mbamu zirahiri. Njye kurebera mu nzu igihe abari hagiye. Kubona abantu biruka waba basutira ibiki ati inshuti n'ibibazo. Koze Imana kongera hashobora mirakomera. Hoya wiki wigira ikibazo, wigira wikifata ku itama, ibi nibyo bidutunze. Kandi amazi shamu pasiteri fa dayitse ibyo ntabwo nabi. Ye ni ibiki? Inzoga n'icyayi Imana itazababarira n'umuntu. Uzasome neza muri Timoteyo uzumva ko harimo iki umuti ishaka. Niyo ugiye no kwa muganga bakigira gute bakwandikira iki alcohol utayifite wabaho se urasamye nk'ibifite kayishati gusa. Ubundi inzoga zavuye ikuzimu ni Satani wazizanye. Indagi kwera kwera Dumiwe kandamaza niko wavuze gusenja bizasaba kuzana abapasiteri benshi, ndiko no umupasiteri umwe bitavamo. Ngo se mu bapasiteri bibariramo tugasambane n'ingoni iri muri aya mazi wanturiwe. Ngo umupasiteri benshi cyane aba n'icumi ndoba gusenja kugenda neza. Uzuri usise umva n'amasengesho yanyu rero, reka nkubwize n'uko ari amasengesho yanyu rero, kumbwira amasengesho yanyu ngo reka inzoga ngo rekure isamba ngo reka ubujura ngo reka bike ni nko kumena amazi mu izina rya Yesu. Hose mu bakuve ngo mu izina rya Yesu. Hose mu izina rya Yesu. Wazungira iki se ku kigali cyanjye? Ndi kuri konyagi yanjye. Reka njye nzazana abandi bapasiteri imbaraga zikwimuranya muri Satani. Ahubwo ni nde wakuyoboye aha ngaha? Mwene izina rya Yesu ahubwo. Kandi burakora kateka mutwe ngo ni agapasiteri kaze kansange iwanjye kanantegekesha. Uyu mujyi wuzuye abantu barimo kurimbuka. Uzanyure mu makaritsiye urebe uburogi buhari, buba buri mu rubyiruko rwanyoye, unyure mu mihanda basanye wowe murire. Uzongi, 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 uzong
Ni muri parangwi. Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe bakadorodaringa ibintu mba nashizeho akanyanga mu mutara ndakurora byiza cyane crash limoni parankwi Isa kumi nebyiri kuryama byananiye Bonjour tale ese waramutse ute mami Njyo ibintu ninsazi slowly slowly ibigira intambara Je t'aimerai de pitié ma vie Mona Lisa love you baby